Mwiriwe ni Christina with God's Voice for Rwanda. Abavandimwe ndongeye ndabasuhuje, nizere ko mumeze neza nibyo mbifurije. Reka dusenge. Oh mana Yesu, ndahamagaye izina ryawe rikomeye, izina ryawe rigera, kandi mwami tuguhaye ikaze. Ntibishoboka ngo ngire icyo mvuga, ntibishoboka ngo ngire ishow udahari, ntibishoboka, ntabwo byabaho. Ubwo rero tuguhaye ikaze, ngwino Mwuka Wera uyobore iki kiganiro. Ngiye ku bwanjye nta jambo mfite naha abanyarwanda. In fact amagambo yanjye ndayanze, ndayajugunye, nyuzuza ijambo ryawe. Niki ushaka kubwira abanyarwanda kuri iyi saha? Reka aricyo kivugwa. Niki ushaka gukora mu banyarwanda? Niki ushaka ku mutima wabo umenya muri isaha? Mwami ndasenze, nizeye mu izina rya Yesu ngo uze ubane natwe, kandi uduhe kunezerwa, uduhe ibihe byiza mu izina rya Yesu, izina rikomeye riruse amazina yose. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ndanezerewe kuza. Iyi show ntabwo nshobora kwikora Yesu atabimpereye uburenganzira kandi atamperekeje. Ubu rero uyu munsi Yesu ari muri studio hamwe nanjye. Mumbabarire cyane, abana bari muri vacation. Ndi umumama, mfite akazi kenshi nkora, ariko nizere ko nta kibazo. Hallelujah. Umuntu ati wowe vuga ibyo mu Rwanda ariko wari gushyiramo Imana. Wowe ninde wagutumye? Ngewe icyambere, izi show abantu barazikunze cyane, kandi batazikunda bazikunda, nzazikomeza kuko nzi uwantumye. Ntabwo ndeba comments ngo ndebe icyo abantu bari kumvugaho. Ibyo ngibyo ntacyo bivuze kuko nzi databuja. I know my boss. Hallelujah. Uwo wenyine niwe ngomba kunezeza. Kandi ngewe ntabwo njya nkora ibyo ntazi. Imana yampaye ubwenge, Imana yampaye ubushobozi. Nawe ufite ubushobozi aho uri hose. Haguruka tugire icyo dukora. Mu Rwanda hari ikibazo. Imana ifitanye ikibazo n'igihugu cy'u Rwanda. Imana ifitanye ikibazo n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Aho uri hose, waba minisitiri, waba polisi, waba gisirikare, waba perezida, aho uri hose umenye yuko uri mu mazi abira n'Imana. Ikibazo Imana ifitanye n'u Rwanda ukwica n'ibindi. Ariko ndavuze ngo aho uri kunyumva, haguruka gira icyo ukora. Ubwicanyi guhera uyu munsi, guhera iyi show nayikora, kuva hakirimo umwuka, nawe ugifite umwuka, Imana yambwiye ngo mufite imbaraga zo kubuhagarika. Ntabwo tugiye gutegereza dufashe Kigali, ntabwo tugiye gutegereza Yesu agarutse bwa kabiri. Oya, ubu ngubu ubwicanyi bugomba guhagarikwa. Ufite imbaraga, uri kunyumva, ufite imbaraga ziruse iza Superman, uri the hero. Wowe wenyine ni wowe Imana iri gutunga agatoki. Ufite imbaraga muri wowe zo kubihagarika. Ubugoryi byaba kwicara ukagira ngo hari Superman uzaturuka ku kwezi, cyangwa se hari abandi bahiro bazaturuka ku yindi si kugira ngo baze bahagarika ubwicanyi mu Rwanda. Oya,
ni njyewe, ni wowe. Njyewe nahagurutse, nawe haguruka. Dufite imbaraga, ubwicanyi bugomba guhagarara mu izina rya Yesu. Reka nkubaze, Dawidi ahagarika Goliyati agakuraho ubwicanyi bwe, yari mu ntoki. Yari agasore gatoya, agasore k'imyaka mikeya. Ngira ngo nta nubwo yari yaba muri late teenager. Ntabwo yari umuntu ukomeye ufite intwaro. Icyo yari afite ibuye, yari afite umutima wumvira, kandi yari afite big God behind him. Yari afite Imana ikomeye imuri inyuma. Iyo Mana niyo yantumye. Ikuri inyuma, wikuri inyuma, ikuri mondani, ikuri imbere, irakuzengurutse. Genda gira icyo ukora. Ntutegereze undi Superman. Ni wowe. Hallelujah. Bati abakozi b'Imana bahuriye no kuvuga ibingibi. Iki Imana iri kureba n'umuntu uzavuga ati njyewe nigize kandida nkoresha. Iki Imana ishaka ni igikoresho. Yaransabye tushaka kumbera igikoresho, ndavuga ngo yes. Ubwo rero njyewe ndi igikoresho. God speaks, I deliver. Imana iravuga, nanjye nkasubiramo ibyo ivuze. Thou shalt not kill. Munyarwanda akuri, waba uri mu gihugu, waba uri mu gihugu cy'amahanga, tinya Imana, kuko Imana yavuze ngo ntuzice. Thou shalt not kill. Uriya ni umucyo kwa Satani, uriya ni umucyo w'ikuzimu. Tugiye kubireba, ariko mbere yuko tubireba, reka mbabwire ubuhanuzi Imana yavuze ibigiye kuba kandi biba ubu ngubu nyine. Icyambere, Imana yafunguye imiryango kuri wowe uri kureba ibiri kuba mu Rwanda. Igihugu cyose urimo, waba mu mahanga, waba imbere, Imana yafunguye imiryango. Isi igiye kukumva, kandi isi izahagararana nawe. Ya myaka yo kutubesha no kugenda ukifatira isi ukoresheje jenoside nka bizinesi kugira ngo ubone amamiliyoni, icyo gihe Imana yagikuyeho. Amafaranga agiye guhagarara, sirito amafaranga yabonekaga kubera kubesha ibintu bya jenoside. Jenoside se ninde wayitangiye? Amahanga yose agiye kubimenya. Ni gute amahanga agiye kubimenya? Kubera ko Imana yafunguye imiryango kuri wowe Esteri. Imana yafunguye imiryango kuri wowe. Genda uvuge. Si umuryango umwe, si imiryango ibiri. Aho ugiye hose, aho batakwakiraga, igihugu icyo ari cyo cyose cyari cyarakujugunye, nugenda ukavuga ngo nje kuvugira u Rwanda, mvuge ibiri kuba by'ukuri, atari bya bindi batamika abantu. Uzagenda akavuga, Imana yavuze ngo imiryango ndayifunguye. Imiryango ndayifunguye. Ubwo rero hari akazi tugomba gukora. Ugomba kugenda ukavuga. Uzavuga iki? Uzafungura umunwa, Imana izavuga. Ubuse nzano kuri show nateguye koko ndi kwa ngo ndagera kubyo nateguye, ndaza nkafungura umunwa, Imana ikanyuzuza, Imana ikavuga. Hanyuma nugende, ntuzibagirwe gutanga cya gitabo cya Judy Rever. Kiriya gitabo uriya mu Canadienne kazi Imana yabwiye ko yamuhagurukije. Nubwo atazi Imana cyane,
ntumusuzugure. Imana yaramuhagurukije nawe nka Esiteri, kirimo ukuri isi yose igiye kumenya. Ni ukuvuga ngo niba ugiye kwa meya wawe, genda bashyira igitabo, shaka iyo gift uyitange. Abanyarwanda dukunda gutanga, abanyarwanda ntabwo tugira ubugugu. Tanga, ikura amadolari 500, ugenda ugure kopi 10, uhe meya, uhe senator wawe, uhe perezida, uhe state department, ugikwize ku bantu bose, ugihe your governor, ugihe pasiteri wawe, abantu bamenye ukuri. Ibuka biranditse mu gitabo, ukuri kuratsinda. Gutinde imyaka 10 ishire waragutabye, 20 waragutabye, waribagiwe aho Imana yagukuye, ugende ubeshye, ariko kuri Imana yagutaburuye igihe cyageze. Ikindi cya kabiri Imana igiye gukora, amafaranga yose isi yose yahaga u Rwanda ruri kubeshya ku bibazo bya jenoside, tugire gutya, ariko mana uso umuco nyarwanda. Imana yambwiye yuko ayo mafaranga yose ibigega igiye kubihagarika. Byaratangiye hano muri Amerika. Trump we afite discernment, ntushaka kumubeshya, ndamuzi, ntushaka kumubeshya. Icya gatatu, ubutabera butabogamye buraje. Si ubutabera bwo kwisi, si ubutabera bwa kimuntu. Ese amapingu yanjye ari hehe? Hari umuntu wari wamuhaye amapingu ati uyazane, umukozi wa hano muri studio naza ndaza kukwereka, kuko ni prophetic act. Imana yambwiye iti uzabikore kuri show. Ayo mapingu mwirwa muri gushyira mu bera, mwirwa muri gushyira mu bapasteri, mwirwa muri gushyira ku muntu wese ugiye kwiyamamaza kwa perezida. Ayo mapingu, tables are about to turn. Mu Cyongereza bafite iyo mvugo, nuko ngo turacurika ameza. Ibyari hejuru bigiye kujya hasi, ibyari hasi bigiye kujya hejuru. Nukuvuga ngo igihe cyo kubiba, igihe cyo gusarura ibyo wabibye kiraje. Nukuvuga ngo aho wafunze abandi nawe biragutegereje. Buriya butegetsi ibyo bakora bigiye, Imana igiye kubigaragaza. Iyo niyo point ya 4 yanyeretse. Ibintu byose bigiye kuba. Icya 4 yanyeretse nuko ibihishe bigiye guhishurwa. Ibyo byanditse mu gitabo cya Luka 8:17. Ndagushimira Mana, ndagushimira ijambo ryawe, ndagushimira we, ni ijambo rikomeye. Bantu munyumva ijambo ry'Imana ntukarikinishe. Ubu ngubu iyo ntangiye kurisoma, abamarayika bahita bashinzwe nyine ibyo ngiye gusoma, bahita biruka bakajya mu Rwanda bagatangira gukora uwo murimo. Nukuvuga ngo intwaro ya mbere ufite gutsinda u Rwanda ni ijambo ry'ukuri, ni ijambo ry'Imana. Ubwo nsoma nawe ahuri ujye usoma kandi uri declare, urivuge kuri internet, uryature. Ijambo si ijambo gusa riba mu gitabo, ukuri somye riva mu gitabo, n'abamarayika bakavudukana naryo bakagenda bakajya mu gihugu cy'u Rwanda. Nuko Luka 8:17 haravuga ngo kuko ari nta cyahishwe kitazagaragara, cyangwa icyakorewe mu rwiherero kitazerekanirwa mu mucyo. Wabyumvise ngo ibyahishwe byose bigiye kugaragara. Ese waruzi yuko hari mikro ziba ziri muri buri cyumba bahuriramo bari guplaninga? Wowe urajya kwica uyu, wowe utanga amategeko. Muri buri cyumba bahuriramo haba hari marayika uri kwandika uvuze, dore utanze itegeko ryo kwica. Muri buri cyumba bahuriramo
bari kuvuga bati urakoresha agafuni cyangwa urakoresha inyundo, ese urakoresha gani, ese urakoresha icyuma. Iyo barimo barapuraninga, yo birya n'ubugoryi bwa mbere. Niba unyumva uri mu bantu bica, ihane, jya ku mavi wihane, kuko mu muriro hariho Satani aragutegereje kandi azakumara, azakwica iteka ryose niba mugenzi wanjye utihamye. Nta cyaha Imana yanga no kuvusha amaraso. Ni icyaha kinuka cyane, ni icyaha kibi. Ni ukuvuga ngo ibyo Imana yanyeretse, twadufuni tumwe bajya bakoresha kwica, ese wari uzi ko natwo dufite amajwi? Mu minsi igiye kuza, ibikoresho bakoresha bica bigiye kwirevoluta, bigiye kuzana revolution, bigiye gutera hejuru biti turarambiwe gukoreshwa mu buryo bubi, gukoresha mu buryo budahesha Imana icyubahiro. Bigiye kwivuruguta, udufuni tuzavuga. Abantu bazaba bari kwibaza mu nkiko mpuzamahanga batari ko reka dukore gukurikirana ubutegetsi bwo mu Rwanda, nabwo si abajenosidiyare bo muri 94 gusa, ahubwo abajenosidiyare bo muri aya masaha. Mu gihe barimo bari kubitegura, bari gushyira witnesses together, hazaza evidence. Ubwo udufuni bari baratabye barajugunye tuzatangira kwiyerekana turiho n'amaraso. Ibyo bintu byose mugenzi bizaba Imana yarabinyeretse. Imihore bakoresheje, amagani bakoresheje yose agiye kubahinduka. Azavuga ati ndarambiwe gukoreshwa muri guverinoma y'igitugu y'ubwicanyi, ndarambiwe gukoreshwa mu ibanga, kuko ibihishwe byose ubwo ijambo ry'Imana uko ribivuga, ibihishwe byose bigiye kugaragara. Ibyakorewe mu rwiherero, mu bikari, byose bizajya ku mucyo. Reka dusenge. Mwami, Luka 8:17, ni ijambo ryawe, ni ijambo ryawe turaryohereje ngo rigende mu Rwanda, turaryohereje ngo rijye mu isi hose, ribe ijambo ry'ukuri, atari ijambo gusa tubona mu gitabo cya Bibiliya, ribe ijambo ry'ibikorwa. Reka bishyirwe mu bikorwa mu izina ryawe Yesu. Bizaba, nta na kimwe kizabura. Imana izabikora. Yarambwiye ngo ese niyo byananira abantu, hari ubwo njyewe Imana byananira ngo uranze, ngo genda undebe mu gitabo cya Luka 1:37. Nothing shall be impossible with you, my God. Reba hejuru ubwira Imana uyitumbire uti nta kintu kiri impossible mu Rwanda. Yirebe hejuru uyibwire uti Mana y'ibishoboka, Mana y'ibidashoboka, ngwino ukore ibidashoboka mu Rwanda ubihindure. Hamwe umuntu yavuze ngo ndi umuhanga, mfite imbaraga zikomeye, ndi umwami Faro wo mu Rwanda, ndi umwami, ndi ikigirwamana cyo mu Rwanda, ndi Imana yo mu Rwanda. Mwami ngwino ukore bya bindi biri impossible. Siko ninde wari ufite intwaro kurusha Saddam Hussein? Ubonye ko byamugendekeye. Ninde wari ukomeye kurusha Mobutu? Icyaduha tukigira kuri history, tukigira ku mateka twaciyemo, icyaduha tukagira ubwoba bw'Imana n'igitinyiro by'Imana, ntitube nk'ibintu bitagira kumva no kumenya no kugira sensitivity. Muri Zekaraya 4,
haravuga ngo verse ya 6 umurongo wa 6 si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka wanjye niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Si kubw'amaboko, si kubw'intwaro, si kubw'imbaraga za muntu. Imana izabikora kuko ari Imana. Nta rezo watanga, nta gisobanuro watanga. None se ko mu Rwanda afite intwaro, umugabo yirinze, afite ababodyguard wagira ngo Mana Nyagasani we benshi cyane. Ibyo byose Imana irabisuzugura, ibyo ntacyo bivuze. Izakoresha Dawidi, spirit ya Dawidi, umwuka w'Imana umweshyize muri Dawidi. Ni wa mwuka utajutsindwa, ni wa mwuka utazi icyitwa impossible. Ni umwuka w'Imana utsinda iteka. Ibyo bisaba. Yesaya 59. Reka tuhasome. Yesaya ni igitabo nkunda cyane, igitabo cyiza. Nukuri koko ukuri kurabuze, uretse ibibi aba umunyage. Aho ni Yesaya 59 umurongo wa 15. Reka dukomeze dusome. Uwiteka yarabibonye ararakara kuko nta manza zitabera zari zihari. Oh my goodness. Iki ni igihugu tuzi, ari kuvuga umuntu tuzi, nuko abona nta manza z'ukuri zihari. Mu Rwanda ukwikira niwe ujya kuregaho, ukwikira niwe uba umuhamya, ukwikira niwe uba jury, ukwikira niwe uba umucamanza. No more. Ibyo bigiye guhinduka, hagiye kuza justice ituruka mu ijuru. Gira ibyiringiro, izere, reba hejuru, ubwira Imana uti God, I welcome your justice in Rwanda, I welcome your justice on earth. Ibyo biraje, ntabwo bitinda. Nahagahe gato. Kandi abona ari nta muntu uhari, atangazwa nuko nta nuwo kubitwarira. Nicyo cyatumye ukuboko kwe ariko kwamuzaniye agakiza, kandi gukiranuka kwe kukamutera gushikama. Imana nyamana, Imana rurema wa byose, aba papa Jehovah God. Waruzi ko iyo Imana ifashe mission ikavuga iti okay, iyi mission ndayifashe, ni ibintu hatari. Ubundi uko byagombye kugenda, kuko Imana ifite amategeko kandi ikurikiza amategeko yayo, uko byagombye kugenda mu Rwanda, twebwe wowe nanjye twagombye kuba twararangije kiriya kibazo. Ariko nabasobanura ukuntu twagize ubwoba. Nzabereka ukuntu ubutegetsi babwibye, ntabwo byari ubushake bw'Imana. Nzabibereka wenda Imana ibishatse mu bihe bisi. Ariko mu busanzwe, kuko Imana yaduhaye muri Genesis chapitre ya 2,
umutwe wa kabiri iravuga ngo I give you the earth, go subdue it. Ngewe nawe ni inshingane zacu gutegeka isi. Ufite igitugu niwe utegeka, ufite ubutware niwe utegeka. Imana ishaka ko abantu bayo ari bo bagira ubutware, ariko niba ibyaha by'ababi n'igitugu cyabyo bifite umurava kurusha umurava abakristo abantu b'Imana bafite, uwo ngo ni uzategeka. Ariko wabyumvise hano muri Yesaya, ukurikije amategeko y'Imana normal, ngewe nawe twagombye kurangiza kiriya kibazo. Ariko iyo hatabonetse umuntu ahaguruka ngo abe umutabazi, Imana yonyine irihagurukira. Irabivuze hano, nicyo cyatumye ukuboko kwe ariko kwamuzaniye agakiza, kandi ugukiranuka kwe kukamutera gushikama. Nuko verse 17, Uwiteka yambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, yambara agakiza kaba ingofero, yambara n'imyenda yo guhora. Imyenda yo guhora, amaraso yamenetse, narindi kureba bihaye Imana bishwe. Abantu mu bindi bihugu bagira isoni, bagira kwihangana, niyo bakwica nta wica umuntu wihaye Imana. Ariko we waje kwica abapadiri, ababikira, abapadiri, birya rero ni igitambo yahaye Satani. Niwe imbaraga zaturutse, twagombaga guhaguruka tukamuhagarika. Yego hari gupfa abantu, ariko twagombaga kubikora. Ubwo rero kuko twabikoze, Imana ishyira exception mu mategeko yayo. Kubera ko nta mutabazi mbonye, ngiye kubikora. Yambara imyenda yo guhora, ayigira imyambaro yambikwa umwete nk'umwitero. Azabitura ibihwanye n'ibyo bakoze. Nakongeraho azabutura ihwanye n'ibyo bakoze inshuro 1000. Abanzi be azabitura uburakari. Babaye abanzi be gute? Kuko bahitamo kwica, kuko bahitamo kutihangana no gucisha abantu mu manza z'ukuri, bakagenda bagaca imanza z'ibicuma. Ibyo byose Imana mwene data igiye kubirangiza. Komeza hasome Yesaya 59, nujya usoma urebe mu kirere, udeklare, ubivuge, ubyature, kuko kubyatuye niko abamarayika bagenda bagakora, imbaraga zigakora. Wabyumvise? Imana niyo yonyine izabyikorera, Imana yonyine nizabirangiza. Bere kugira umuntu bikorera, bere kwikorera abantu hirya. Ese bazikorera nde ko abantu twese twahagurutse? Bazabura uwo bakurikira n'uwo bareka. Si twe twenyine, abanyamahanga bose bagiye guhaguruka. Ibyo nabyo ni isezerano Imana yampaye. Narabibabwiye ubushize, agaciro k'ubuzima. Ubuzima ni ubw'agaciro cyane. Ubuzima ni sacred, ni ikintu sacred. Narababwiye ngo niyo wafata palaces zose zo mu isi, ugafata zahabu na feza zose zo mu isi, ukabishyira hamwe, ukabigurisha, ugakuramo amatiriyari ageze ku bicu, ayo ngayo yose, ubwo butunzi imbere y'Imana ntibushobora no kugura umwana umwe. Hari umubyeyi ufite roho ya kimuntu, ushobora kuza ukavuga ngo ndaguha igihugu cyose cy'Amerika numpa umwana wawe ngo mwice. Ntibishoboka. Uwo mubyeyi amutanze, uwo ntabwo akiri umuntu, uwo ni igisimba. N'igisimba ntabwo cyabikora. Ubwo rero ubuzima bw'umuntu n'ubw'igiciro
mubimenye mubyibuke. Thou shalt not kill. Ntuzice. Hari inshingano ufite. Imana yavuze ngo genda nawe ugire gutyo. Turabisoma muri Luka 10. Uyu munsi twagiye muri Luka cyane, ni igitabo cyiza. Luka 10 30 kugeza kuri 37. Kubera umwanya muke ndabicamo, ariko wowe ushishikajwe no kubona ubwicanyi buhagarara mu Rwanda, kandi ni buri wese. Ninde ushyigikiye ubwicanyi uretse Satani? Kanguka, bona, gira kwerekwa, menya ibiri kuba. Ufite inshingano. Muri iyi parabole, uyu mugani, Yesu atubwira ibyabaye. Hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko, agwa mu gice cy'abambuzi, mu gico cy'abambuzi. Baramwambura, baramukubita, barangije barigendera, bamusiga ashigaje hato agapfa. Abantu babi cyane. Ariko ububi bwo mu Rwanda bwo burarenze cyane. Uziko nta gihugu na kimwe ku isi kimeze nko mu Rwanda. Ibyo Imana yarabimbwiye. Muravuga ngo North Korea. No, Rwanda yo muri worse number 1. Kuko you know better. Mufite internet. Mufite access to the word of God. Mufite kujijuka. Mwarize, mwakandageza kaminuza. Birakabije. Nta gihugu na kimwe cyo mu isi kica nko mu Rwanda. Abangaba bamusize akirimo akuka. 31 nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arakikira arigendera, akindi nzira. Amubonye arambuka, nta mwanya mfite. Uyu yari umutambyi, uyu yari umupadiri, uyu yari pasiteri, uyu yari umukristo. Umulewi nawe araza, ahageze abigenza atyo. Amubonye arakikira arigendera. Oh, ibi ntabwo bindeba, reka tubishyire ku ruhande. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe. Igituma naje gukora iyi show nuko Imana yabinsabye. Kuko abapasiteri bo mu Rwanda bafite ubwoba. Kuko abapasiteri bo mu Rwanda ntabyo bari kuvuga. Kuko abapasiteri bo mu Rwanda bari guha ubuhanuzi butari nyabwo kuri Kagame. Hey baby, can you, I'm sorry, can you give me handcuffs, please? N'umulewi ahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho, amubonye amugirira impuhwe, aramwegura, amupfuma inguma, amupfuka inguma, amwomoza amavuta ya elayo, mbese aramufasha. Nuko 36 baravuga ngo, noneho utekereza ute muri abo batatu ninde wabaye mugenzi w'uwo waguye mu bambuzi? Aramusubiza ati, n'uwamugiriye imbabazi. Yesu aramubwira ati,
genda nawe ugire utyo. Turaza kubisubiraho ko nababwiye Imana arambwiye uzazana amapingo ubereke. Okay, can you put those on me? Okay. Ibi ngibi si byo twirwa tubona. Oh my goodness. Dorothy. Ibintu bigiye guhinduka. Ibyari ku meza hejuru bigiye kujya hasi. Ibyari hasi bigiye kuzamuka. Ibyo babibye bagiye gusarura. Niba warakoze ibi ugafunga umuntu kandi ntacyaha yakoze, witegure aho uri hose abamarayika b'Imana bazakubona. Niyo wakora ukajya mu mahanga bazagukurayo. Niyo wajya munsi ukajya mu mazi bazagukurayo. Niyo wakora ukajya mu muriro utazima bazagukurayo. Uzabyambirwa. Amen. Amen. Hallelujah. God, we pray. Let the season of reaping come and quickly. Your people are tired and weary. And Abba, Dad, you told me you have heard the cry of your people. Come quickly, Lord Jesus. Come and set us free in Jesus' name. Amen. We shall be free. Aya mapingu azambikwa abayagushyizemo. Nuko ubutumwa twabwumvise Yesu aramubwira ati genda nawe ugire utyo. 10:20. Genda nawe ugire utyo. Nukuvuga ngo gira icyo ukora. Were kubyirengagiza ngo ntibikureba. Were kubyirengagiza ngo ngiye nta bene wacu mfite mu Rwanda barabamaze. Gira icyo ukora. Wagikora uri umupasteri, wagikora uri umusiviliani usanzwe, wagikora uri umusirikare, wagikora uwuriwe wese uzabona ingororano ikomewe. Gira icyo ukora. Iryo ni ijambo Imana yampaye nturyibagirwe. Genda uhagarare mu cyuho. Bwoko bw'Imana mugende muhagarike ubwicanyi. Buhagarike ukoresheje umunwa wawe. Buhagarike ukoresheje amasengesho yawe. Buhagarike ukoreshejwe ijambo ry'Imana, ubyature ubideklare. Bihagarike ukoreshejwe uburyo ubwo ari bwo bwose. Niyo waba uri ntacyo uri cyo. Ibuka ko Daniyeli yari mu buhungiro, ariko faveri y'Imana, amavuta y'Imana amuriho. Yakoreye Imana cyane ku buryo bamujugunye mu rwobo rw'intare, abumba iminwa y'intare. Ufite ubushobozi, igihe cyose ushyize akaboko hejuru ukavuga ngo Mana ndabyemeye, ngira igikoresho cyawe, Imana izakora ibitangaza. Uzakuraho ba Goliyati, uzafunga iminwa y'intare, uzategeka ikirere, uzategeka amazi, uzagira dominion over the fire, over the water, over nature. Hazakoreka ibintu supernatural. Genda ugire utyo. Genda uhagarike ubwicanyi. Muri aka kanya mu izina rya Yesu turabuhagaritse, byature, turabwanze. Si umuco wo ku isi, ni umuco w'ikuzimu, nusubira aho waturutse. Ubwicanyi vuga ngo ndabwanze, ndabwirukanye
mu izina rya Yesu. Ese bageze ngo iyo bivuze bihora biheraho, biragenda bikagira icyo bikora. When you stand against evil, evil will notice, and evil will tremble and will back off. Amen. Gira icyo ukora. Ngiye guhagarika nsangira namwe ibi bicanyi. Ubwo rero bakaza bakagwa mission yo kwica. Genda wici, dore turaguha money. Nawe uragiye uti bosi, thank you so much, this mission will be accomplished. Ukagenda ukavuga uti turagiye tugiye kubikora. Ukagenda ukabikora, warangiza nawe uti nakoze igikorwa gikomeye, boss, mission accomplished. Ukagenda uti mission accomplished. Wakoze iki? Reka nkikubwire. Iyo ufashe umuntu ukamwica, nabigereranya no kugenda ugafata umuntu umukene cyane, babandi baba mu kazu k'ibyatsi, babandi batagira n'intebe yo kwicaraho, babandi batagira n'ibiryo bya buri batarya buri munsi. Ni nko kugenda ugafata uwo muntu ukagenda ukamwondora, ukamusiga amavuta, ukamujyana muri Nordstrom, ukamugurira imyenda ihenze, ukamujyana kuri White House, ukamushyira niba Trump yicaye hano, ukamushyira ahangaha. Iyo wishe umuntu, ubuzima bwe nibwo koko butangiye. Uragiye umwicaje ku ntebe yo mu ijuru. Guess who he is or she is going to talk to. Azaba ari kuvugana nandi amasuku yandi. Ari kuvugana n'Imana yakuremye. Ari kuvugana n'Imana uzi ko Imana ihumije ijisho ntikurebe, wahita uba ngo wabura wapfa. Amaso y'Imana abatureba buri munsi, ibiri kuduha imigisha, ibiri kudutunga. Imana igize gutya ngo irahagaritse kukureba no kukwitaho. Wowe muntu wahita upfa. Ubwo rero nawe ugize ngo ugize icyo ukora, ahubwo wowe uwo muntu wamufashe wamwohereje muri paradizo, aho kandi agiye kukureka, aho agiye gutaka, kuko amaraso yo twarabibonye. Niba warabuze show ishize ugenda uyirebe, iri kuri Facebook. Ntabwo wica umuntu ngo bihagarariraho. Iyo umwisha ubuzima nyabwo nibwo bitangiye. Urupfu ni nkuko ujya kwa dentiste bakagutera kagashinge kugira ngo utumve abare, bakakudonda. Urupfu nagastinge kameze gutyo. Ubwo rero umuntu waragiye mu ijuru, ariko abicanye bo bagiye mu muriro, maze ishyano rikatangira. Ndagira ngo nkubwire ko iyo wisha abantu, ni wowe wigavuye, ni wowe wiyishe, ni wowe wihombeje. Ntiwihombeje wenyine, wihombeje n'umuryango wawe, n'umugore wawe, n'abana bawe, n'umugabo wawe, n'urubyaro rwawe. Urihombeje. Imana yarambwiye ngo genda ubwira abanyarwanda uri hose, ntuzice, thou shall not kill. Stop it. And you will stop it in the name of Jesus. And you will stop it because the mouth of God has spoken. You will stop it. Turangish. We're going to close with Revelation 20. Tuzakomeza ubutahari byinshi byo kuvuga.
Revelation 20 tugiye kuvuga ku rupfu rwa kabiri. Marayika aramanuka ava mu ijuru, araje akoze ibikomeye, ntabwo mfite umwanya wo kwasoma hose, ariko muri verse 6 haravuga ngo ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi nuwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana na Kristo iyo myaka 1000. Hari urupfu rwa kabiri. Witinya urupfu rwa mbere, kuko urwo rwose ntawe rutazakoraho keretse Yesu agarutse, Imana ikavuga tugatwarwa. Ariko haragowe uzaca mu rupfu rwa kabiri. Verse 11 and 12 haravuga ngo mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo. Ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'intebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo, bacirwa imanza zikwiye ibyo umuntu wese yakoze. Wabyumvise? Ngo inyanja ziruka abo zamiraguye, babandi bishwe bagakubita agafuni barangiza bagatwika, umuriro uzabaruka bazabaho. Babandi batabye mu mingoti, babandi batabye bakajugunya muri Nyabarongo, babandi bajugunya mu Kivu, babandi bagiye bagahisha mu bindi bihugu, kabone niyo wabajyana kuri space station, abo bose nta numwe uzabura. Noneho rero ukaza nawe ukabwira boss ngo nabirangije, ngo nishe. Wakoze iki se? Wakoze nothing. You have done evil. Nuko turangize. Munyarwanda ihane, igihe kirageze. Yesu araje kubikora ibiri impossible. Mucamanza uri mu Rwanda ihane, guca imanza aho kugira ngo uvugire Imana, aho kugira ngo uvugire abarengana, aho kugira ngo uvugire abakene, ukagenda ukavugira umuntu uyu munsi hari nk'ururabyo ariko ku mugoroba arabatakiriho. Ese mufite ikibazo nujya guhagarara imbere y'ubucamanza bw'Imana, Kagame azagukurikira, Kagame azakuvugira, uzaba ufite uruhe rwitwazo barantegetse ngira gutya? Nta muntu ugomba kugutegeka icyaha ngo ugikore, kuko icyaha igihembo cyacyo ni urupfu. Ukoze icyaha wese agikuzimu. Ubwo rero no kwihana. Reka dusenge. I am going to stand and pray. Hallelujah. Hallelujah. Tuzabivuga iby'Imana itubwira ngo tuvuge, tuzabyatura. Mana tuguhaye icyubahiro, tuguhaye ishimwe, kuko uyu munsi kuri porogaramu waduhaye amasezerano
tuyahagazeho tuyabitse mu mitima yacu kandi turakwibukije ngo uzuze amasezerano yose waduhaye uyu munsi. Mana idatsindwa, Mana itabogama, Mana igira ukwera, waje kurangiza akazi kawe. Imana iri kunyereka ngo iyo nahagurutse, uribuka ya misiyo nababwiye ko ubusanzwe nitwe twagombye kubihagarika, ariko iyo tutabihagaritse Imana yo irihagurukira. Imana iri kunyereka ko yahagurutse, ntabwo yongera kwicara keretse birangiye, until the mission is accomplished. Ni misiyo yo gutabara abanyarwanda, ni misiyo yo gutabara abo yohereje kuba batabazi, ni misiyo yo gutabara abarenganijwe bose, ni misiyo yo gukura imivumo mu gihugu cy'u Rwanda. Yo butaka bwo mu Rwanda waravumwe, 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 wuzuye amaraso menshi kurushangira ngo nta kindi gihugu kuri iyi si cyuzuye amaraso nk'uko u Rwanda rwuzuye amaraso. Nubwo isi itabizi ariko bagiye kubimenya, nubwo utabyemera ndagira ngo nkubwire ko Imana iri kunyereka ko ubutaka, ngira ngo uko wafata ikirenge ukagishyira ku kindi ugakomeza ukajya amajyepfo ukajya amajyaruguru, all for direction, aho wajya hose Imana iri kunyereka ngo ubutaka bwaravumwe. Imana ije kubuvumura. But it's not going to be an easy thing. It's not going to be a joke. Eye for eye, tooth for tooth. Igihe cyo kwihorera cyaje. Munyarwanda, ihane utagwa ejo mu maboko y'Imana, kuko yaje ifite uburakari. Nakoze kunyumva, ndi Christine Coleman, nkaba ndi kumwe na Voice, God's Voice for Rwanda, ijwi ry'Imana rivuga riturutse mu ijuru, rivugira u Rwanda. Ntawe uzahagarika iryo jwi, rizakomeza kuvuga kugeza ugushaka kw'Imana gutsinze mu Rwanda. Murakoze, tuzasubira Imana ibishaka kuwa gatanu utaha. Bye bye.